Njye nahita nguha ikigo, cyane cyane ko nabonye kuri do ubundi uniform tuba, reba, hindukira nkwereke, uniform tuba dushaka ni nk'iyi. Akoze abize bose bafite akazi. Ngiye urugero rwa hafi, primaire abana twayirangizanyije, bamwe ni abanyonzi, abandi birirwa bari kuragira, abandi birirwa bari ifege rya 50 biri gusaba ko ari inyuma ngo wambonere ubu si ikayi imwe wamaye. Shashire, ni ukuri ndagukumbuye sha, wari ufite na nyasha. Cardi Beats. Purchase your tracks today. Animateur, enda di ngwino hano nkubwire, tugire ibyo tuganiraho. Bite se? Mwiriwe neza. Ikiruhuko cyagenze neza? Ikiruhuko cyagenze neza. Ibintu byagenze neza rwose. Ariko ntujya utana n'ibiboko. Oya diregiti, buriya imaze iminsi ni gufatira imyanzuro abanyeshuri. Imyanzuro? Abo banyeshuri mana nahisemo gufata inkoni kubera ko bari bananiye. Ariko ubutaha buriya twatsindishije neza. Cyane rwose. Baduhaye n'amanota. Nanjye ariko nakoze uko nshoboye kugira ngo ibintu bigende neza. Nanjye nakoze uko nshoboye kugira amanota yiyongera azamuke, se ubibona. Ko waranabyibushye. Cyane rwose. Ariko Birumvikana. muri uyu mwaka ukuntu noneho umeze, fasha nkwereke raporo baduhaye hano. Urabona aya ni amashuri abanza na Ndabibona, primaire. Na secondaire. Na secondaire. Bavuze ngo uyu mwaka ninatsindisha hejuru y'amanota 500% bazanyirukana muri iki kigo. Ko mbona bigoye. Kandi buriya ubutaha buri icyatumye nsindisha urakizi se? Reka reka. Bari abana b'abakobwa nagiye mbibira amanota. Uri kiwerewe. Nta kuntu mwabigenza. Reba muri iki kigo sigaye mbona abakobwa barahindutse, sigaye baza bambaye utuntu tw'utujipo dutoya, bigatuma nanjye n'abakuraho amanota kandi mba nabiteguye. Biriya ni njye wabibategetse, ugira se ngo babyikorera? Reka reka. Biriya ni njye Niyo mpamvu wabibategetse. nawe wahindutse inda imaze gukura. Nanjye mba maze, nanjye mba ndi sima. Inkweto imeze Ahantu hose neza. nkaba meze neza. Ikigaragara cyari kiri guhinduka rero mu kigo. Ahubwo wa muzamariye ko mbona yatinze gukingura? Sizamuwe zamu nawe rero tumaze kunanirana umwanimateri, sigaye nza gufungura amashuri mu gitondo ataragera mu kigo. Kandi dore tuteganya kwakira ese abanyeshuri baraza, ubu biragenda bite? Tugiye kwakira abanyeshuri bagiye gukora etide muri iki gitondo, kandi ni umuzamu ntabwo aragera mu kigo. Turamwirukane. Oya, ntabwo ahita umwirukana. Namwirukane. Reka turebe tumenye ikiri Namwirukane. Reka tumubaze tumenye ikiri kubitera. Njye hari n'igihe ajya mvundira ngiye kwirebera umunyeshuri hariya kuri tora, nako hari igihe njya musangana n'abanyeshuri b'abakobwa. Cardi Beats. Purchase your tracks today. Ubundi ngira ushaka kwiga, ubundi murangira kwiga gute umuntu ufite imyaka hejuru ya 18 ntajya kwiga mu bimari? Ese wabuze? Nakuguriye amakayi, nkugurira inifomu, nkutangira minerval. Ubwo nyine niki gituma utajya ubwo kwiga? Ukumva ko waguze urenze abandi bana, bari kubagurira za vewiti. Urabona uzatubona iki Kubagurira muri iki gihe? amafege, ubwo nta nubwo wanasirimuka. Ubu urabona ibyangwe. Madam, ibyangwe. Sinabikubwiye. Ibyangwe wanguriye ishati Ese umwana wanjye y'igihumbi. wagiye ku ishuri? Sinabikubwiye? Kwiga ze bimaze iki? Uzabaho ute? Akoze abize bose bafite akazi. Ngiye urugero rwa hafi, primaire abana twayirangizanyije, bamwe ni abanyonzi, abandi birirwa bari kuragira, abandi birirwa bari ifege rya 50 biri gusaba ko ari inyuma ngo wambonere ubu si ikayi imwe wamaye. Wa mwana we, wa mwana we. Kandi Ibyo byihorere, ababyeyi ibyo bari byihorere, tugende mu abakera, kigo, ababyeyi bari ibyo byihorere, tugende abakera. mu kigo, tugende mu kigo. Ariko wa mwana, uraramuka unsebye, uramuka usebeje, uramuka usebeje. Data wewe. Madamu. Gutyo ngana papa yagutereza ufite imyaka ingana? Narabikubwiye. Papa yagutereza ufite imyaka ingana? Kandi ngiye papa ngiye tugere ku ishuri neza ni matere turabona. Njye Abanyeshuri. namwirukane, njye nahita mwirukana. Ntabibona nanjye. Zamasigaye za nkabona ari gukata mu banyeshuri bari ab'abakobwa. Uzi nkajya nikanga mvuga ati se diregiteri yavuye mu mahugurwa aka kanya Mwihorere mundekere, mwihorere mundekere. Ariko si utu dupira, utu dutisheti. Dore ujya mu mahugurwa bageze gutya muri education bazana imipira y'abanimateri. Mbona handitseho Filimoni Comedians. Ibi Filimoni Comedian, ibi ni ibyo tuba dushinzwe nk'abantu b'amanimateri kuko abanyeshuri. Kontora ba comedian. Ba comedian. Sawa, nta kibazo. Animateri, ubwo turasubira. Bukingura, burebe ukuntu ukingura amashuri. Nze mbikurikirane ndebe ko bakora étude. Nicyo nashakaga kukubaza nanjye, kambe ngiye muri biro. Sawa sawa. Daddy Beats. Umuntu urumva ni uko ukumva umaze gukara. Narabikubwiye, narabikubwiye. Njye Umwana nanditse wacu mubambaza. nubwo tumutangiye amafaranga azapfa ubusa, ntabwo Ese aziga. kwiga Ntabwo njye aziga. ndiga, ariko ntabwo umuntu ababwira icyo akeneye ngo umucyumve. Reka da, urakubwira nkabona wibereye muri aya. Urakenera iki Umuntu ngo akubwira ngo uri muri aya. None se urakenera iki ngo tugufashe? Nzabwire mama, ahubwo hari umukobwa nabonye ku ishuri, mumpaye inzu mukangurira, ngiye nkizanira umugore. Icyo byaba bibatwaye? Maze nyamaze iki kiga ijambo ni nandi njyewe ndababwira nkabona muri aya. Urabona imyaka ugezemo mbihorere. Urabona imyaka ugezemo ari iyo guteretana koko? Amaye kadata yampaye. Turahangana n'amafaranga yo kugutangira minerval, nawe urahangana n'abakobwa wa mwana we niko. Reka tugende tujye ku ishuri na degiteri ko ndabimubwira. Sawa, ubwo ndaza kubikurikirana, nta kibazo. Oya, nabonye ariko nta n'ibintu bigoye birimo, ni ibintu bigaragara rwose cyane. Buretse gato ariko ndaje ngufashe, nta kibazo. Niwe neza. Mwiriwe mama. Uyu munyeshuri wanyu muzanye ku ishuri? Tuje kumusabira ikigo. Ese ni make wowe wajya Mbona utanga bigoye. pisi nk'umuntu w'umujama, umuntu wumva bimeze Wa bite? mwana wanjye, ukiye ikinyabupfura aha ni ku kigo tukuzanye uje kwiga. None iki ni igiki? Uyu munyeshuri wanyu reba ukuntu aba yambaye uniform. Ibitwara bikibi, ibitwara bikibi. Nubwo nta muntu ungana nanjye nebeze. Ako si niwe tuje kutangiza hano muri iki kigo ufite wambaye wafunze uniform neza tukakujyana ku Nyumbera kigo mere wambaye neza. nyumbera ni materi, reka reka. Ibintu byo kwambara Uyu musore wacu tubigenze. Ibyo twaje Aka ni gusanga wajya ugabanya ibintu twaje by'ibigo. gukontorora usanga ibintu bituma Ese dutsindishwa iki kigo ni dutsindisha icyanyu, man? abanyeshuri batsindwa mu kigo, tuza Mugabanya kubikontorora ibigo. kubihindura. Mere uranyumvira mani, njyewe rwose ugomba kumenya ko ngomba kwiga muri iki kigo, ntabyo kunyirukana. Ikigo ni icya so, ni icyanyu ko ni cyande? Cyangwa umbwire nahe mani. Animateri, dufashe uyu mwana yige. Yaratunaniye imico, reka data na discipline, ariko bibaye byiza mwadufasha umwana mukamudufasha, mukamudufatira, hanyuma mukamutoza imico myiza, twe yaratunaniye. Ariko ikigaragara cyo rimwe mworora nk'ababyeyi, iyo umwana aje gutangira afite imyaka ingana gutya anywa itabi bigeze ahangaha, imbere hose mwaba mugiye kugira mumuzane tumushyire mu ishuri hakiri kare. Tubabarire umudufatire, wenda imico azayireka. Kujya nabyo kubabarira ababyeyi, ubu nibura kereka biramutse ngerageje nkagana na diregiteri nkumva nkareba ko wenda hari icyo badufasha. Naho ubwo njye nkanjye nka animateri, yego nanjye ndabishinzwe, kuko urabona ko akazi karahindutse, bigisigaye bigenda neza. Ikiwerewe. Ubundi mama, ubundi kuri iki kigo cyanze mwajyaye ku kindi kigo tukava ahangaha tugataha. Animate. Oui. Batangiye kwakira abanyeshuri. Ndimo kubakira, barimo baza gake gakeya, ni ngombwa kubikurikirana. Ese ashimwe. Bimeze bite? Ariko wajya ugira ubwenge vuba hano. None se mbese Ngwino hano. najemo? Ngwino hano. Animate, nibyo mba nkubwira. N'izi nkoni hano nkwereke. Reka mubwire buriya diregiteri. Iki ntagikubita. Iki ngiki ntagikubita. Ngwino hano. Buriya None se hari Basi ukuntu ababyeyi mumbabarire. nabo babigiramo uruhare. Ni umwana wawe. Hari ukuntu ababyeyi nabo babigiramo uruhare, ugasanga umwana Muri iki hano muri iki kigo. Gusaba ikigo. Niyo umwana utanga amapisi hano. Ariko uzi ko Nese- njye bamfashe nk'icyitegererezo. Hano mu Rwanda. Njyewe ni njye diregiteri utsindisha. Ubwo se kuba bamufashe nk'icyitegererezo mu 1830 korona ntabwo yari yaraje, bagira nka gutya gutya bikuru rero. Ibyo ngibyo ni iby'abana b'ibirara. Icyo nakubwira. Ibi ni iby'abana b'ibirara. Animate, sibyo Wa ndi mwana kukubwira. wafashije ukiga. Mbese none Babwire basohoke mu kigo, ntabwo twakakira abanyeshuri. Ikindi gitekerezo. Ntabwo twakakira abanyeshuri Nungu bameze ikindi gutya. gitekerezo, nta kuntu twagira gutya abanyeshuri tukabashakira agashuri kabo k'abantu bameze nka gutya. Aba ntabwo twabakira. Tukabashakira abarimu Ngaho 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 njye nkajya ngaho mbahoraho. umva, ngaho umva Bose. ukuntu Nanjye nka Njye ntabwo njya animateri. nakira abanyeshuri bameze ma gutya. ma ngaho umva ngo Yewe, ese ndi umusazi urugendo none rwiza, murashe ishuri musohoke ryanjye hano. nyine. Mugende, Ntabwo mugende, ntabwo dushatse kuvuga mugende, gutyo. genda, genda. Genda genda genda. Reka tuzahurira mu Animateri, umva nkubwire, ubundi ukuntu ibintu bimeze, ntabwo wakakira abanyeshuri bamaze kuri. Diregiteri, buriya nta mubyeyi ukuntu agiye mubona nkajya numva nkamubwira ati ku munyeshuri wamufasha arakazaza. Ah, njyewe nabonye ikigabo nawe hariya. Njye nabonye uriya mugabo rwose hari ukuntu yaba yaramukurijemo izabukuru. Yego se. Yaba ari umuntu ufite umwana muto ahita amwakira nihuse. Yego. Uzajya wakira abantu Oya, ariko- bafite abana batoto bameze neza. Ariko buriya bafite nyashi. Uriya mu babyeyi urumva ko naba ndi kujya Abana bafite ariko nyashi. ibyo nta mubyeyi niyo diregiteri. Bo sita. Ujye wakira Turasubira. abafite nyashi. Turasubira. Tari Beats. Purchase your tracks today. Usigaye rero urabona umwaka urashize, ugiye gutangira undi. Twizera ko umaze gukora ibintu mu byo aba aribyo uzagenderaho. Yego. Hari uduhungu mbona hanze aha, ntabwo mbona bisaba uri kunyumva. Yego, ndi kumva. Igihungu cy'urusatsi njya mbona cyo kwa Karisiti hariya hirya. Kuri abo tuvugana, papa? Nzabyirebera niba mutavugana. Yego. Byaba byiza rero hari akantu nibagiwe hano mu rugo. Byaba byiza ubaye ugenda nkusura kukareba, nkagusanga ku ishuri, ariko wibuke ibyo nakubwiye. Yego. Tari Beats. Purchase your tracks today. Pastor, but this is what you want to use your life for. Ah, ọmọ ọdún 16, 16 years. Purchase your tracks today. Yes, way. Tari Beats. Tari Beats. Ese papa umusize mu rugo? Bamusize inyuma, niwe ugiye kunangira. Yaje papa wawe se arabaza mu kanya. Oya, abagabo musize nka bariya inyuma. bakomeye rega, abantu b'abakomando, urumva nyine. Musize inyuma atanyica. Aya, nta kintu yakugira. Twasigaye inyuma, ariko jya unyuma. None se akubwiye ko ari buze nka sangahe se? Ah, yaragiye kureba akantu yarasize mu rugo. Ukuntu nari agiye ngukumbuye kuza. koko, nta nubwo mpobeye neza sha. Ntabwo uhobeye. Reka ndebe. Waratangije. Ntago araza mwana, ntago araza sha, ni ukuri nari ngukumbuye rwose. Iyo baraza. Araza nka sangahe se basi? Ari inyuma. Ase wowe nta nubwo wari unkumbuye koko shite? Ntabwo. Cyo na mwiza se, ka gahungu kari kamaze iminsi kambona kakwiyegereza, bimeze bite? Warakabonye? Na nakakabona se, ntabwo nababonye hariya ko ari uko nanze kukaguteza. Oya. None se mu rugo se wasubira watetse iki? Ngeze mu rugo naraguhaze kandi papa yarahaze. None se ntabwo ikibari ntabwo kiri burangire uyu munsi bamuhaye? Nakirangira kuwa kabiri. Ku wa kabiri w'ikindi ko nimugoroba shaka tugiye kwa kundi ugiye kuvoma cyangwa bagutumye ku muhanda. Papa iyo yaje ntabwo njya kuvoma. None se ubu ikiruhuko cyashije ntabwo twahuye? Ase, rimwe gusa, rimwe gusa. Rimwe se sirihagije? Sha, ntabwo rimwe rihagije mu kiruhuko cyose, ikiruhuko cyose duhure rimwe. Ubu se ubu muri iyi minsi se tuzaduhora gute shiri? Tuzadura ku ishuri tutaducoma. Ku ishuri animateri ntabwo ubonye ukuntu aba Tuzaducomoka. Animateri sha barimo. Oya, oya. Twacomoka gute ko nabonye ikigo? Hahandi hari porotayi hari twajyaga duca. Ikigo baracyubatse neza mwana, ntabwo Aya. ntabwo twajya tubona ahantu nka nimugoroba, ariko twaza guhura. Igihe n'umurwayi avuze ko byatashye, ntabwo Nyine nituva school Ntabwo ajya atuma mva. Nyine tuva ku school, tureba ukuntu dukata kwaje, dore nari ngukumbuye. Tumaze araza kureba, azarazana imodoka se? She what? Ntacyo, turacomoka mu kanya, nko mu masaha nk'aya sangahe se? Saa sita. Saa 9 kuriya bagiye nko kurya, hari uku turare ukuntu tubigenza, kuko shashire ni ukuri ndagukumbuye sha, wari ufite na nyaka. Yesu we! Uyu mugabo ashobora kuba asambana. What? Ndi kumubwira ngo Icyamfashe. Koko sinari kuvuga ngo tujye ku ishuri twe tuzinduke. She what? Nari ndi kumubwira rwose. Ari wowe rwa rwo kwa Karisitiyano? Yewe, ntabwo ndi uwo kwa Karisiti rwose, ntabwo ndi uwawe, ntabwo ndi uwawe rwose. This is what you want to use your Twari life for? duhuye. Ọmọdún mẹ́rìndínlógún. Babemerera Nyine kwigana uyu musatsi mwebwe? Oya. Nyine urabona Aho njyewe cyaturutse, reba umusatsi gifite, papa. Bose, uyu ni papa wawe se? Uyu ni papa wawe? Se nakubwiraga se. Turabivuganira ku ishuri, fata inzira Afande. imbere tugenda. Katiye. Mba mpagaze nk'ibihumbi 100. Mbega icyakana n'igikamo n'akantu k'umubyeyi. Hari ukuntu umuntu abyita neza, none ibintu bikagenda neza. Nkabona inda ari kugenda yiyongera uko biri kugenda, burya hari harimo n'akantu k'umubyeyi. Cyane cyane ko buriya njyewe buriya n'abana b'abakobwa She what? nuko utajya ugera ahantu dutangira amanota nyine. Hey! Njya mbongerera amanota, use we wajya ubaha ku manota ya conduite. Nanjye hari umunyeshuri nsigaye mbona muri ino minsi ntabwo nyikuraho amanota nka mbere. Nenda kuyamura, ariko naje gusanga Ntabwo hari uko yabigenje. Ntabwo Kandi yabigenje, bateri nawe. Hari ukuntu umuntu ari umunyeshuri akumva ari kumuzamo, agenda amuzamo, agenda amuzamo, nanjye nkabikunda. Okay. Ubu nafashe imyanzuro, ubu ngubu mfite abanyeshuri nemeye gukuramo amanota nabo Tugomba kuyakuraho. Akantu k'umutseta ahubwo ntabwo wari wakanganijeho umenye. Namenye ko se nakwinjizamo. Nta kuntu. Ubu nakwinjizamo. Natwe abantu bakiri batuma turi ku rwego. Birumvikana, ariko buriya bisaba ko hari ibyo wigomwa. Wigomwa? Wigomwa, cyane cyane ko buriya njyewe buriya n'umugore naramwirukanye, nta n'umugore nkigira. Ego se? Amaye inka ni mate, njye nta mugore ngira. Yesu we! Mpamvu burya niyo mpamvu. Bite sha? She what? Uje kwiga? Hehe, ngagira ngangwino tuhuze. Yesu we! Banyita diregiteri. Ashobora kuba asambana. Ni nani materi? Ndabona mugiye ku ishuri baje. Hanyuma twari tuje gutangira. Mwamaze gutangira? Twari tuje kwiga. Mwakire. Rino. Imyanya iracyaboneka. Uje kwiga wowe? Tuje kwiga. Mati, ubu ujya umwikikije kwiga? Ariko tuje ku ishuri rwose. N'urusatsi rumeze Igihembwe nyine. Ese diregiti, sinabonye barabyoroheje, hasi bazanye imashini mu kigo. Nta kibazo, iki ngiki Iyi muhite mashini- mugishyiramo. ibi bazanye imashini. Bakibanze. Imashini zogosha, hari ibyo biroroshye, nta kibazo. Nakubwiye ko ndi diregiteri. Nyine urabona. Byaroroshye, turaza kumwogosha, ndaza kubikurikirana. Kubera ko njyewe nari shefu igihembwe kirangiye. Urabona ni ipantaro yambaye. Nari ngeze mu wa gatatu, ubwo nyine numvaga ko nko mu wa gatanu wenda umuntu agomba kuza nta kibazo. Ibyo ni matera akubwira, cece. Kujya aha ngaha ku kigo byarahindutse, ibi by'amapantaro ndi kubona Ubundi ikigo, cyane cyane ko nabonye kuri do ubundi uniform tuba, reba, hindukira nkwereke, uniform tuba dushaka ni nk'iyi. Aka uniform kakwegereye, ahandi hose uri smart, ukajya ufungura utu dupensi. She what? Barabikoze. Nibyo mba nkubwira, pani ibi ngibi cyiza cy'ibipantaro Yego, ndi n'ibishati. umunyeshuri. Ni mati, ibyo bimparire. Dore nibyo nakubwiraga, ni mate. Bimparire ibyo ngibyo byo bimparire. N'uyu nguyu aje kwiga animate. She what? Ariko Nari ngiye kwakira uyu munyeshuri. Reka nkubwire, ngira hino nkubwire. Ndi kwakira. Teacher. Aba bana siko Areka nkubwira nabohereje teacher akagira mu akareba ukuntu adufasha. Animate, iyi mubyire. Kambwire teacher arebe ukuntu yagira yandike yabona abanyeshuri. Noneho nshaka ukuntu batangira kwiga, dore amasomo yaratangiye. Ni papa. Wowe gira hino nkubwire. Aba bana ko nabohereje ngo mubakire se, mwabakiriye, mwabanditse, mwabemereye kwiga? Animateri ni yari agiye kubandika. Niwe mbaza diregite, ntabwo ndi kubaza animateri. Abana nohereje wabakiriye, ntiwabakiriye? Abana twabaki Niwe se kuvuga ugenda? Afande, bari batwimye n'ishuri, bari ndi kubona bari kureba mushiki wanjye cyane. Iki cyana cy'urutwe rumeze nka watermelon twigeze. Diregite, ibyo bintu wabikoze? Oya, ntago nigeze mbikora. Afande, yari ari no kubwira mushiki wanjye ngo yamuha ikigo ngo atamusabye ibyangombwa. Twiye animate wa Ibyo animate wabikoze. Animate animate. Gira hino. Animateri ni Nari nakubwiye diregiteri ariko umwandika hakiri kare, narakubwiye uwo wamwanditse hakiri kare. Ugomba kwandika abana banjye, aya minerval nzayishyura, nta bindi. Ndabandika, baze mbandike. Kandi umukobwa wanjye mumurebe, mwirebe. Cyari kirimo kimufata, afande, cyari kirimo kimwifatisha. Mwihorere, nzabyihorera. Noneho ntitwirirwe tubogosha, tuba turi gutegura kubogosha. Nta mwana wanjye Ntitwirirwe nkeneye ko tubogosha. mwogosha. Ntitwirirwe tubogosha. Animate, animate. Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo, turabaha n'andi mashati mashyashya.